umujinya mfite nakwica toka iki genda ariko ntabwo birangiye ntabwo birangiye buretse banyu bihora ari induru none se habuvutse iki kibazo kindi cyamva habonetse ikindi kibazo kandi polo ntumva kumba bora ko none ubyo byanze ahubwo tubyo tubyihorere uhamba bariye Uratinye kukabihakana. Niko. Uratinye kukabihakana. Hasoni fite. Uratinyuka wewe. Naryamanye cyangwa ntabwo naryamanye. Subiza. Twaryamanye. Ngiye kuguhana. Ubiboneshe amaso yawe. Uzibaza niba ari Paul waruzi bikuyobere. Amahame. Mpagarika ibyo nindi gukora ngo bimeze bite kirankomereye byo rero tumeze bite maze n'iminsi mbaza ngo ntabwo ubona ameze neza nyine nabyo ni ibindi bintu bindi nanone kandi bikanera kwibaza byinshi utambwira mu myaka yashize nigeze gukora akisida y'imodoka ngombwa ibintu bijya mu mburano nyine nanzi ngo wenda kudari bimaze igihe kirekire bizageraho wenda nsinde cyangwa bigenda ukunda ariko ndabona urukiko rwakamereje ngomba kwishyura ibyo nangirije nabyishyura miliyoni n'igice kandi uyu munsi nakubeshye na mani nta hantu mfite nta n'amafaranga mfite nayakura ariko na mfashije ukayama nayagusubiza mu gihe gito cyane kuko ngiye gushyira parise yanjye ku isoko ikibazo ni uko nshaka nyine amafaranga yihuta kuko bambwiye ko guhera itariki zingahe hajya bazajya batangira gushyiraho indishyi nk'amande none bamufashije pe se aba bantu niba ni umuturanyi cyangwa nyine oya ntagara abo duturanye nyine ni ibintu bimaze igihe reka aba baturanye banjye uyu munsi ntabwo weekend ntibakoze bo none mwese mama Joana bimaze igihe kingana iki ni ukuri n'ibintu bimaze umwaka nanjye nari nzi ko byashize none se nibyo byari byarakuzengereje gutyo ku buryo utavuga icyo kibazo nari mfite neza burundu ntekereza ahantu ngiye gukura amafaranga numva ari ikibazo gikomeye niko numva ari ikibazo gikomeye koko cyane pe cyane mbabarira nawe ndabizi ko uri mu bibazo bitoroshye pe ariko
mbyumve nta byumweru bibiri bizashira wenda iriya parcela atayiguze ndikanya ko nta wundi muntu ari kwitabaza nta nabona ndiraguha urabigisha ukuri cyane umwana bw'umugisha po ni ukuri bw'umugisha ubundi byumwerera birandenga ndayaguha kandi humure mukuru urakoze kandi ntabwo nkugurishe ntabwo ngurije se umushatse kuvuga iki ntabwo nkubaraho iryo dene kuko ibyo wankoreye ni byinshi uyu munsi ugiye kuyama ntuze nayanyishyuze ntabwo nzakwishyuza ko urakoze ni ukuri uyu munsi ndabasha kuyakorera kubera ko ndi muzima ni ukuri pa urakoze sibyo njye nari niciye mu rugo yarahombye menshi aragenda ariko mfite icyizere ko nzabona ayandi kandi nzayabona ndabizi ndi muzima nta kidashoboka ariko rero ntugire impungenge none se niyishyure bizaba birangiye burundu ngo ni ukuri oya ni ukuri ni inyishyura biraba birangiye inyishyura biraba birangiye kandi pe wihangane kuba nanjye nkurushya kandi ibihumbi urimo ari murumuna wanjye yawe guteye wajya wowe uri wowe murumuna wawe nawe ni murumuna wawe sibyo bo noneho ubwo ejo ubwo ejo nyine uzaba agashimwe cyo kuyafata ni ukuri uzaba ugize sinzi ko ntagushimira ntabwo mbizi reka njye nanjye gusa imana ikumere umugisha oya nta kibazo urancakaye iki wowe
Jatariwe. Uchiyez. Chiyemundira zanyi. Kwa njira nyinshi ze zirenga igihumbi. Ntabwo uzi mu Chantari muguye mwana. Yakabye bya Chantari, Chantari bye nibi. Chantari wese. Uni bini. Mazuteze ko mbona utarwiyambitse sha. Ndi mu ndasasa. Kikubona mbona umuzimu wa Chantari urinjiye. Urumva. Nkoresha bwa buryo wanyeretse umva nta kintu bitanga ahubwo se ibintu bya kuki ibintu byawe nta na kimwe gikora mu kubera ariko ari wowe wasimbuye uriya mu nayo ikintu uzama kigakora nta kibuze kandi byose ni bipapirana ibisi ni ibiki nta kintu ngiye udapapira ibisa ni bipapirana ni ngiye uri kubwira gutyo urumva ahubwo wowe ngiye waranyobeye wabigoze se umuzimu yageza No, umva. Winje na wasotse. Nere burade bureka nkubwire, sibyo? Ibyabaye byose. Bura ngiyewe ndagerageje kuza gushaka ikimenyetso byibuze kimwe mu bintu njye ngo handebe kubikora. Urumva? Ngiyewe ni ngiye umwohereje. Ni wohereje umuzima Chantari. Ni ngiye umwohereje kugira ngo ndebe koko nimba ngo haya gatambaro karimo umuti ukagira gutya inshuro eshatu. Nkuko nabikubwiye kugira ndebe kubyubahiriza ariko ikizamini uragitsinze mbonye uri guhukwa mbona ugiye kwitumaho ndavuga ati reka musohore ariko nzi ngo uhumurize nanone ubikoze gutya inshuro eshatu wagateruraga muri izi ngamba za hano kugeza ubwo namubwiye ntihaguruka ugiye shyira amaguru ku buriri bwa deho ndebe ukuntu yigira utangira kujya utushaho gutya biriya byose nabirebaga ndi wanjye nicyo kintu kizima mbonye ukoze cyangwa mpise mbona ko ni nguhe umuti wundi utazawica ubusa uzawunywa rwose ni ukuvuga urumva bifite ishingiro ibidafite ishingiro ni iki none se ndakumara impungenge none nagukuraho ikimenyetso ntamukohereza ngo ndebe ko ibyo nkubwira ubishyira mu buryo mbwira ibindi huko mbwira ibindi bwa mafaranga wabubonye bwa wa mugore se muhe umuti tangiye kuneza abazimu ntabwo bizongera najya ngo ndebe ko ibyo nkubwira ugushyira mu buryo warasasuye ko wasimburana n'abazimu umwana mwese nimba ntakorana nabo uza kureba iki wanjye utekereza ko ngo uhaye umuti nkakubwira umuti ukora iki utekereza ko ntaba mbi kontorore kisukuri niwe wohereje umuzimu wa Chantari shyira impumu ni njye wubikoze ariko guki se na mukuri iki gusa mva nta kintu uriya muzimu wavugaga yaba kubwira iki se ntamubwiye nyine ko nagomba kuza nk'iki ko namukozeho nkumva ameze nk'umuntu ameze nk'umuntu ukora uri umuzimu ugira umubiri none se nimba wabasha kubibonesha amaso gucye agomba kuza mu ijwi mu ishusho y'umuntu nyine akagira n'umubiri namukozeho numva afite umubiri none wagiraga ngo ujye ukozaho gutya urutoki rutebere rugende nibyo washakaga ahubwo se hari n'ikindi umuzimu se urakomanga ariko ibintu byose si kondisiyo hano ntabwo nabikubwiye umuzimu ntabwo ukomanga umuzimu uca mu nkuta uca mu nkuta byari ibintu biri ku nkuta gutya nigendere gutya nigendere nta nakomanze uyoberwa ahantu uciye nigendere nigendere gutyo ubu duhagaranye gutyo ubona ndyamye ahangaha ubu ntunduzi mbure uhita ubibona ibintu byawe byose na kimwe kizima kirimo gikora byibuze ngo mvuge ngo iki cyarakoze byose ni ibido mbwira noneho mbwira nkuzibukire nkureke ureke umare iminsi ibiri udapfuye ubu baritabye RIB ubu baragize gute reka nkubwire de uzi ko ngufatiye runini ndakubonye ko kuri bihwehwe kabisa njye nakubwiye ngo kiriya ni ikimenyetso cya mbere ngo uhaye ngiye kuguha ikindi kimenyetso cya kabiri ubu tuvugana urahita wemera ikihe ngiye kuguha ikindi kimenyetso kiriya ni icya mbere icya kabiri kigira ngo ubu ngubu tuvugana gutyo gutyo komeza undebe urahita uyoberwa ahantu uciye komeza uranduze umeze nk'urebe uranduze Sechibi, sechibi wey,
waramemukiye.